Hello nanone, hello again bantu wanjye. Sasa nababwiye ko ari iby'agaciro gakomeye cyane kuba warakanze subscribe ku YouTube channel. Yes, sasa nabasezeranyije ko update zose zizajya zitangwa na Nesa nzajya mba mari ku bwanyu. Niyo mpamvu rero muri kuri aka kanya turi ku isaha y'isa 3 z'ijoro. Yes, Nesa hashize amasaha make cyane ishyize hanze itangazo rikomeye cyane kandi ry'agaciro. Yes, ahangaha Nesa ibashije kuba yatangaza igihe cya nyacyo amanota azatangazwa ya A level, yes, cyangwa se senior 6. Yes, sasa ahangaha tugiye kuba twarebera hamwe kuko ukigera ku rubuga rwa Nesa nta kindi kikwakira, ni iri tangazo Nesa ibashije kuba yashyira hanze. Sasa tugiye gutangira dusoma iri tangazo neza cyane kugira ngo tubashe kuba twasobanukirwa neza, wenda utagira ngo ni frappe cyangwa se ni ibyeditingano cyangwa se bikaba wenda ari ibintu byahimbwe n'abantu, kuko hari benshi bagenda bahimba ibintu, kuko hari abantu bagiraga bati amanota azasohoka itariki 29, 30 cyangwa se 31. Yes, hanga tugiye kurebera hamwe igihe cya nyacyo Nesa ibashije kuba yakira hanze, abanyeshuri bose babe bitegura kuzabona result zabo. Sasa reka dutangirane n'iri tangazo. Ahangaha turabona hashize amasaha 2 yonyine Nesa ishyize hanze iri tangazo. Yes, ahangaha itangazo kadutangire itangazo ku itangazwa ry'amanota y'ibizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye umwaka w'amashuri wa 2024-2025. Yes, turakirika ku ifoto batanze kugira ngo tubashe kuba twasoma neza twitonze, tubashe kuba twasobanukirwa neza. Sibyo, ndabizi neza mwagiye mubona amatangazo menshi yagiye atangazwa ku mbuga zigiye zitandukanye, ku ma YouTube channel cyangwa se kuri social media nyinshi cyane, mubona ko bagiye bagerageza guhimba itangazo, bagafata itangazo rya 2024 bakagerageza kuryeditinga, mbese ukabona ko ibintu byatangajwe na Nesa kandi atari ibyanyabyo. Sasa noneho iri tangazo ryo ni rya Nesa ibashije kuba yakira hanze ku tariki 29, muribona neza cyane. Yes, anga batangiye ati itangazo ku wa 29 Kanama 2025. Kanama n'ukwezi kwa 9. Yes, anga Minisitiri w'Uburezi yishimiye kumenyesha abakandida bakoze ibizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye A level, azwi nka A level, ubwo ni senior 6. Yes, ubwo iyo tuvuze senior 6 haba harimo za TTC, za TVET, yes, na za senior 6. Ahangaho rwose niho baba babarizwa, amanota yasohotse asohokera rimwe. Sasa reka ngerageze nzooming kugira ngo twese tubashe kuba twasomera hamwe iri tangazo. Ndabizi benshi mwagiye muribona ariko nimubashe kuba mwasobanukirwa, cyangwa se benshi mukagira ngo ni kwa kundi bisanzwe bababeshya. Sasa ahangaha reka dusome. Yes, ahangaha turakomeza. Ababyeyi n'abafatanyabikorwa bose. Yes, ahangaha ndakasubiramo. Ababyeyi n'abafatanyabikorwa bose ko amanota y'ibizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye A level. Yes, A level mwumvishe ibyiciro bigiye birimo, harimo TTC, hakabamo na TVET ndetse na senior 6. Yes, rero iyo amanota asohotse bose busasohokera rimwe kuko bose niho babarizwa. Yes, dukomeze. Umwaka w'amashuri wa 2024-2025, ubwo ni 2024-2025 azatangazwa ku wa mbere. Ku kangahe? Ku wa mbere. Ibi ngibi byumve neza witonze. Ku itariki ku wa mbere. Uyu munsi turi ku wa gatanu, ku wa mbere. Ubwo ni ku wa gatanu, ku wa gatandatu, ejo ni ku wa gatandatu, ku cyumweru ejo bundi, none buke ku wa mbere. Azaba ari tariki ya mbere Nzeri 2025. Ahangaha naho babivuze ati azatangazwa ku wa mbere tariki ya mbere Nzeri 2025. Yes, aha Nzeri ni ukwezi kwa 9, hejuru nari nababeshye. Kanama ni ukwezi kwa 8. Yes, Kanama nibwo iri tangazo ribashe kuba yatangwa, ubwo ni tariki 29, ariko amanota azasohoka ku itariki ya mbere z'ukwa 9 2025.
ahangaha bahise bashyiraho n'isaha, isa 9 z'amanywa, isa 9 z'iki z'amanywa. Ese mubizi neza ko amanota ya P6 ndetse n'icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye yuko amanota nanone yasohotse ku tariki 27 z'ukwezi kwa 9, ukwezi kwa 8. Ese nibeshye gato. Ese reka dukomeze dusome kugira ngo tubashe kuba twasobanukirwa, ariko icy'ingenzi ni uko amanota azasohoka ku itariki ya 1 Nzeri cyangwa se z'ukwa 9 2025. Yes, mushobora gukurikirana iki gikorwa munyuze ku rubuga rwa YouTube rwa Minisiteri. Ese nk'uko mubizi neza, iyo barimo barapublishinga cyangwa se batangaza amanota, yes, babanza gukora ikiganiro kuri YouTube channel cyangwa se ku rubuga rwabo rwa Minisiteri, bakavuga neza uburyo bateguye ibintu byabo.